Yamani kajabagiro nese shaka utangira wowe, dore ndi ku gapangu ko kwa Vedasti, nkagezeyo ngo njye kureba iyo mwana yawe waterese, turebe wagwaye. Sawa, ntari bingeraho. Uransanga nicaye ku rugero, ntari banguka banguka. Bimeze bite se wapengereye? Cyane neza wawe. Sha dore n'iki nari nkumbaguritse kubera uriya mwari wa kintu. Reka mbwire Satani. Uvuye mu mafu. Uretse kumba nkumbaguritse nyine kubera Neza hari ahantu hari amafu. Akimana. None se None se nyine bimeze aho bite se? Bimeze bite ahubwo? Utambwira ahantu hari umwana ngo tugende. None se deal nakubwiye ntabwo wayumvishe? Byihuse se yo kureba umwana tukamuzana mu mago. Ngiye kujya kuko wakira. Ntabwo gahunda uyizi se? Nese urakwa nta none dore inkweto wambaye, urakwa nta n'uzi ufite. Tugende ahubwo njye kureba icyana turebe ibyo ari byo. Nese icyana gituye. Ahubwo urabizi nta muntu ujya kureba umugeni ari umwe cyangwa ari babiri. Shakira cyane uza nanjye. Ariko hari igitipe bita Giovanni akanze ko gituye n'isaha cyane inaha. Gira vuba, gira vuba, gira Uno vuba munsi rwose. ni kuwa kane ubu ngubu cyaje ukayihamagara yamani Giovanni Garyas uriya warayi ngo tujye gusonga umwana ko tubonye gahunda ifatika, wegeraho ujye kureba umwana. Turi ku gapangu kwa Pedasi rusangeho baba wangu Hano kwa Pedasi. Hamwe baba amapera ahubwo turanayatwara tujye kumukura. None se Ahubwo ngeraho icupa naraje ngereho. Haraje. Naraje. Ariko wakintuwe nubwo ngiye kwa mabukwe nta phone mfite. Do ni gutya. Mabye. Nta gakofe, nta ki, nta gaceri, habe n'ijana. Nahise ubwo baraguha umukobwa gute nta mafaranga? Mubizi se kuri sitarago nyine zimwe zinjiza. Ni ukubatera ibirozi. Kabisa gato umujene bamutwara. Urumva nyine nta bujwajwata bihari. Reka reka, nakubuya. Ibintu Kabisa. byo kujwajwata wapi. Nta bintu byo kuzana game. Mubizi. Ni ugufata umwana tuhita tumujyana mu Ariko wowe umenye ko papa ari umugome wa kintu. Papa we ngo yahoze akora, papa we si umwe bita Akabanguka. Waramwibagiwe se? Akabanguka kari umucuyi, umwana we yamuduha. Gihorere. Sibyo nkubwira se nyine ko ari ukugendera nta bintu byazagaragara ufite. Naza ahubwo turanamufata, dore nanjye ndi ku mayinite ndahita ko mfite agakota. Turamubwira ko umukecuru kasize hirya wo hariya. mu cyaro umubwira ati muje mu modoka, yatavuga ati ngo bano bantu. Ariko nubwo mu gakabutura kanjye nta kintu kirimo, ariko nta ribisha, ariko se sha nta n'igihumbi ufite ngo nshyire muri uyu mufuka wanjye? Da nta gihe. Ineza Ineza fo. Uramurika bareka. Kiri yake muniga. Umwana. Tugiye gushitura abajigero. Pepe imana uyu nguyu nyine. Harimo neza mani. Ahubwo we Tunesha se. Mubyumva se? Uzantikuza Ntabwo byinyo. umujyama birimo neza mani. Uzana bombo. Nakoze se nuko afite amahane, ndumva turi bumubashe. Ariko wambo. Cyaze. Turaje. Cyaze. Ndamujyana ahantu. Umwana ari. We dukwamiye duhite tugira vuba vuba mani paul zatangira. Umva nk'ahandi kwajya akabari n'utugiye. Imene muri kano kayi. Cya gisaza. Ryari zembe ndabizi maniga fo. Mani. Nabona nation wacangwe ngi. Urayibona nawe. Washington DC hariya. Ino nkweto igura amafaranga miliyoni 5 z'amapawundi. Wowe Nanjye iyi wowe nituva gushitura icyana. Ihita ukanshitura nanjye Washington. Niko biba bimeze Ngenda wakintu. kwima metero 8 n'urikona cyane aho. Kagira nka hano ahubwo ni naho tuba gusiga. Ubu noneho aho ngaho mu mujyi noneho nari ndi, urumva nahasize ikintu bita ikeji gusa ihagaze amadovize menshi wakintu. Ako wayibonye boy. Cyangwa nakubonye nawe cyazi. Kirema gare. Tuvemo mani. Tuvemo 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 tuvemo. Tsuki tsuki. Nk'uko mara mbikubwira. Narakubwiye ngo igihe turimo kiragoye, ni igihe kigoye. Umukobwa wanjye rero, buriya niba ufite amatwi yo kumva, urumva ukwiye kwisubiraho ukagendana n'igihe, ariko ukizi mu bwenge. Urabona biragoye, bene ngangaha hanze ni ukukurambika nk'ako kanya, urumva? Kubw'ibyo rero, ushaka waca bugufi ukamenya icyo gukora. Sinkuburiye, ejo bundi nzajya kubona mbona unzanyeho ikintu cy'igikapu imbere. Urareba ufite six pack nk'izajya hano, ejo bundi nzasanga wazanye nyakubahwa nk'umukire. Ndi kubikubwira ubifata nk'imikino, uzabyemera buriya byakubayeho. Ariko mu gihe utumvishe. Ntabwo byambaho. Oya, bivuge cyane kuko ndabizi kuvuga ntabwo. Ntabwo byambaho. Rero daddy, afite umufiancé kandi gupanga ko azaza kumusura. Amaye nka mwene Kabirigi, ni ukuvuga ngo ntaranarangiza no kuguha impamvu nziza yo kugenderaho, uhise uvuga ati abafiancé. Ku myaka yawe utangiye kumbwira ibintu by'abafiancé. Ufite imyaka ingahe niba ntibeshye? 16. Ndagatora mama wese mukuru, ku myaka 16 ukaba utangiye kumbwira fiancé. Byibura iyo umbwira boyfriend nkabona ari kubyumva. Pa, rero baraza kunsura uyu munsi aho. Bandi? Umufiancé wanjye. Ahubwo niba wari ufite ku mafaranga wampaho nkaza kubagurira umuceri n'ibishyimbo mwatetse. Buriya njye mpora mbivuga, sinzi ikintu Imana inziza. Urumva? Abandi bagabo uba usanga barabyaye abana bakiga bagasoza, urumva tayari mwene muzehe ngo mbaye nkiguha impanuro, utangiye kumbwira ngo ibintu by'abafiancé. None ndebera ngo baranaje. Kuko bamaze kumpamagara ngo bari mu nzira bagiye kuhagera. Ariko ubundi sha, ari njye nawe so ninde? Ni wowe. Neze ko numvamo amabwiriza n'amategeko mu rugo rwanjye. Ariko nanjye ni iwacu. Kuba ari iwanyu ni kimwe no kuba nakubwira icyo gukorerwa Ariko ni ntabwo ikindi. ugomba kumbuza abantu baza mu rugo n'abatahazi. Erega buriya ntabwo ngewe nakemera ko baza kukugaragurira mu ntebe zanjye. Ndabizi ibyo Baraza kandi bari mwamugiyemo. hafi, kandi nta kintu uri bubikorere. Kuba nta kintu ndi bubikoreho ni kimwe no kuba uri munyaka amafaranga yo kuza kubakiriza ni Ahubwo ikindi. Urayampa cyangwa ntabwo yampa? Nayo ntabwo riraje amanigeze Umva, hariya ibyo ngibyo ku bivuge myaka wampaye 16. None Bivuge wampaye urumva neza cash. neza umaze gukura ati. Gira umpe cash wawe. Urabizi ko nagukubita imbwa y'urushyi ukagwa hariya ibwana. Nakwishyura. Kera urumva Ukuri papa, nakwishyura. Usanga nyoko hariya mu gikari mu Ariko bivugane. mama, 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 mama. Reka nkureke ubundi Mama. nigere no Waramwifatiye. kwinywera. Urajya he? Umuhereza amafaranga, ubundi ujye kunywa izo byeri zawe. Urareba ibyo bitunguru bikoreye. Umva, ni ibyanjye, nabishyizeho ku mafaranga yanjye. Urumva Mpereza amafaranga. iyo nyungwe nayibagara Mpereza amafaranga njye ntakubagaza guhaha, iki? bagiye kubahagera. Mpereza ariko. Oya, toka. Dore barimo no kumpamagara. Genda, toka. Umva papa, va. Ihute mama. Mbese kashaba kidogo. We kashaba kidogo. Kama ni gute? Nihe? Ni Nihe? We mwaragose, mwabintu mwe muri kujya kure imana. Atagucisha. Ngarukira aho. Atagucishamo ijisho, atagucishamo Banza ijisho. ufunge shinyatsi wallahi. Sha, wallahi twagiye. Iriya mwari mani ere ni igitagarugori mu batima bawe. Mbona se wallahi tumugezeho. Wallahi your sister, wallahi. Uwo mwana ko ari uwo mu kigo se? Wallahi. Niwe kashabagiro. Shabagiro, iyi niyo baby yawe. Yaman. Tandukanye icyegeranyo cyanjye n'aba bajama banjye. Mbese noneho ijosi utera. Urambona uteze. Uri kumubona ute wallahi? Mbanze nikokore nka cya Nyirangongo. Banza wikokore nkurye udufoto. Banza wikokore nkurye udufoto. Noneho daddy wakubonye. Banze dukore ifoto. Yakwica, winyegere. Banze dukore ifoto. Kuko papa we nakubona. Reka turi kwikorera ifoto. Papa arakwica. Papa wawe sarya dende. Ego. Ariko ririya risaza. Nagende, nagende ushaka. Ushaka kungwamo se ngo numve umutima utuje? Se sister, wasagire kabo kazi. Umva se. Mva imbere, sinshaka no kukumva, sinshaka no kukureba. Sha. Yo, fata icyanga. Kora. Ntunkoreho. Tuje kukureba none utangiye kubunoza umuhungu, bigenze bite? Ntunkoreho. Umva sister, wazaza. By'iminsi se bimeze Reba ukuntu asa. Mbese wabona ahubwo ari Uko bimeze, gusaba. siwe ushinzwe kumenya uko bimeze. Atabishinzwe se? Mba ntabwo Simukunda. abishinzwe. None ni ubwa mbere Mba njye ubonye ntabwo Beka? nyikundana nawe. Eh? Ntabwo nyikundana nawe guhera uyu munsi ugera. Nyamani. Oh, yes. Se papa namubwira ko ari wowe muko yari ategereje? Sha. Wakubona Uriya wasaga mukobwa rero. neza, wituye mu modoka, ubanza ukora mu igaraje, Dore dusiga akabayike hariya hepfo. Muba mwibye imodoka mu igaraje. Oya. Ukaza ngo ni iyacu. Oya. Noneho ureba ukuntu mva mu maso, papa atanagusanga hano akantu. Mbese buriya Dore ryari zembe ryaje, dore ryari zembe. Ririya ni ririya rizembe uri kuvuga se. Avuye ku Yo wa gaso. rizembe ji. Rizembe. Uno mugabo wize Rizembe ji. Buriya rero njye narabivuze. Si rizembe. Utabyaye umwana ngo akubere muzima, akubera ikigeragezo. Viye, ubaye iki se? Viye naguha mama wawe. Yampaye inka abasaza. Viye, muri aho? Viye, warabimenye. Viye, muri aho neza? Vugana n'umusaza. Ikibazo Sha. ndabona atari umwe ugifite, kuko gifitwe na benshi. Kuba wowe ufite icyo mu mutwe, uyu nguyu afitwe ni icyo kureba. Wallahi twe None duturutse nyine, Washington aba DC. ngaba barakundana. Dore ngo uzijyane kwa mama Twaje wawe. kubasura. Ntabwo nagucapa. Ariko viye, viye, viye. Viye, si ibintu wallahi. Zazane wajyana. Tuza make, twaje we, umva boro ukuntu zesitaye. Nkora uranura. Ako wimenyerera papa. We reka mbacoreshe vuba duhite twiga. You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say.